ndagira ngo mvugane nawe isengesho ryose rigira imbaraga iyo rihoraho ukeneye isengesho rihoraho kugira ngo ubohoke imyaka ugize ukwiriye gutekereza abandi kubera iki iyi myaka ngezemo bamwe barashatse barabyaye uracyari iwanyu abandi barabyaye na uracyari umusomura aho gaho uri muramangamanga aho uramangamanga utekereza ko ari ibintu bisanzwe ibitubaho ibintu bitubaho bijye bitwigisha uri umuntu nk'abandi ukwiriye kugira urwego uvaho ukagera ku rundi hari step ugomba kuvaho ukagera ku yindi hari ikiciro ugomba kuva mukagera mu kindi hari urwego ugomba kuva ukagera ku rundi hari esikari ugomba kurenga ukagera ku yindi ndabyatuye mu izina rya Yesu urabikwiriye amen urabikwiriye ni wowe ubikwiriye ntabwo ari uwundi wowe unteze amatwi akakanya ndavugana nawe ntabwo iri kuba ku buzima bwawe ari ibintu byihariye ntabwo ari ibintu ukwiriye kureba ukavuga ngo ni ibyawe no ujye ureba wihuze n'abandi uvuga ngo ariko kuki abandi ibingibi bimeze gutya kuki abandi ari kubundi kuki abandi byagenze gutya ariko jyewe kubera iki utangira urebe ikirere kikuboshye cyari niba ari ikirere kikuboshye cyo kudashaka usengera urushaka niba ari ikirere kikuboshye cyo kutabona akazi usengera akazi ushobora kuba warize utabisengeye kubona akazi ukazabisengera cyane ushobora kwiga uri hirwa iwanyu bakurihira ufite ababyeyi bakwitaho ufite imishinga igukurikirana wasoza bakakubwira ngo nawe urakuze wirwarize ndagira ngo mubwire iyi nzira itagaragara hakaba mukabwibwi Yesu ati ni kumwe nawe amena rero ushobora kuba uri mu nzira imeze nk'akabwibwi Yesu arakubwira ngo ari kumwe nawe icyo nenda kukubwira ni iki ibyo urimo byose va mu mandazi ni ryo jambo bajya bakoresha abiki gihe ntabwo ibiri kukuba hari ibintu bisanzwe reba imyaka yise ubuzima uri uhagaze mu bwarimo reba imyaka irakurenganya reba uko iwanyu byagiye bigenda urebe mu ruhererekane rw'abakubanjirije ab'iwanyu basogokuru bawe banyogokuru bawe banyogokuruza bawe urebe urwo ruhererekane rw'ibyagiye bibabaho nurangara hari umunsi nawe bizagusohorera kubera iki iyo umuntu yumvishe ijambo ry'imana akarijugunya akarigira iry'abandi hari ibyo atabona ijambo rikorera uryizera ijambo rikorera uryumva ijambo rikorera urishyira mu bikorwa ijambo rikorera umuntu uryumva neza Yesu yakundaga kuvuga ngo mbese wizeye bikubere uko wizeye ndagira ngo nkubwire rero twerekeza mu mwanya wo gusenga twerekeza mu kanya ko gusenga ibyiza biragukwiriye ibyiza biragukwiriye guhora upfusha ubukwe ni wowe wasabwe wari ugiye gusabwa birapfuye ibintu byari byatangiye bipfuye byari bigeze mu mushinga wari ugiye kubona akazi ukabujuza ukareba wari ugiye kugira intambwe utera misiyo yari igiye kuboneka barayikwambuye wari ugiye guhabwa uburyo bw'imizamukire ushidutse umanutse ubuzima bwawe igihe cyose ni uguhora wisanga hasi wisanga hasi ntabwo ubwo buzima ari ubwawe ndabihakanye amena ntabwo ari ubwawe ubuzima bwo mu Mana ni ubuzima bufite impinduka ubuzima bwo muri Kristo Yesu ni ubuzima buzana impinduka niba bidahinduka turebere ikibazo cyacu mu buryo bw'umwuka niba ari ibyaha tubireke niba ari ingeso mbi tubireke niba ari imico mibi tubamo tuyireke twihuse n'Imana twegere Imana kuruta ibindi byose twegere dukorane n'Imana mu gihe gisa n'iki biriya tugiye ngo dutware intwaro zose z'Imana kugira ngo tubashe kuzimya iyo myambi umwanzi aturasa birashoboka ko ari umwambi urasa nawe ugatsindwa ariko hari inkuru nziza ngufitiye niwemera uyu munsi niwemera uwo mwanzi ukurasa aratsindwa nawe uhagara butsinde amena ntacyaha Imana itababarira iyo wemereye Imana ntabwo Imana itakubohora iyo wemereye Imana nta rugamba utarwana ngo utsinde iyo wemereye ko Imana ihagarara mu ntambara zawe emerera Imana ihagarare mu ntambara zawe emerera Imana ihagarare mu buzima bwawe ndagira ngo nkubwire bene data hari igihe dushaka bitugoye tukabyara ari ibibazo uzi kubona ubyara abana aho kugira ngo ugire igihe cyo kwishimira urubyaro ukaba mu gihe cy'amarira n'agahinda bitewe n'ibyabaye ku bana bawe uzi kubona ushaka urugo ugahora uririramo imyaka icumi igashira makumyabiri igashira utari wabona ibyiza by'urugo rwawe warangiza ugaceceka uti narabyakiriye no
Bibiliya iravuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi yasenganye umwete. Twasomye iki cyanditswe cyo mu byakozwe n'intumwa ngo Pawulo na Sila bamaze kubafata barababoha. Imigozi bari babahesheje ni amapingu adashobora gucika ngo ariko ngo begera Imana bararirimba barasenga. Ngo barimo basenga ngo iminyururu iradohoka ari baboshye amaguru n'amaboko, ngo ako kanya ngo imbaraga ziva mu ijuru ziramanukira ku buzima bwabo, ngo ako kanya ngo habaye igishyitsi, ngo imfatiro za gereza ziranyeganyega, ngo zinyeganyeze, ngo muri izo ndirimbo no kuramya baramyaga Imana ngo n'izindi ngwahe zirabumva ngo nazo zirabahoka. Ndagira ngo nkubwire, ugomba kubaho ukabahokana n'umuryango wawe, ugomba kubaho ukabahokana n'urugo rwawe, ugomba kubaho ukabahokana na bene wawe, ugomba kubaho ukabahokana n'umutware wawe, ugomba kubaho ukabahokana n'umugore wawe, ugomba kubohoka, ugomba kubohoka ukabahokana n'abavandimwe, ugomba kubohoka na mama wawe na papa wawe bakabohoka. Imyuka ibabase, imbaraga zabafashe, ibihe babayemo, iminsi babimazemo, igihe kirageze ngo Imana igaragare. Imana yitamure ku buzima bwanyu. Imana yawe ni Imana nyama. Ese wizeye ko twasenga bigashoboka? Mena nakubwiye ngo gusenga dusengeshe umwuka iteka mu buryo bwose bwo gusenga no kwinginga. Uyu mwanya ndagira ngo nkwingingire, ndagira ngo nguhendahendere Imana. Ubwo burwayi, uwo murwayi ufite nawe urwaye ungurikiye, ugomba gukira, ntugomba gupfa. Dawidi yaravuze ngo nubwo abanzi ari benshi bangose, ibibazo bingose bikaba binsumbye ubunini n'ubugari, Imana yanjye yaravuze ngo ntabwo nzapfa nzarama kugira ngo ntekerereze abantu imirimo Uwiteka yakoze. Icyo yerekanaga ko atagomba gupfa nubwo abanzi bari bamugusa imbere n'inyuma. Ndagira ngo nkubwire, iyo ndwara si iyo kukwica. Ubwo bukene ugomba kubukira ukazakiza na bene wawe. Ubuhamya burahari. Udukurikiye uri Iburayi, ntabwo ari wavukiye. Ushingiye aho wavukiye ukagera n'aho ugeze biratandukanye, harimo diferanse. Iyo ntambwe Imana yaguteje yayiteza n'abandi bene wanyu nabo byashoboka. Niyo mpamvu nubona bamwe Imana ibateje intambwe, jya wizera kwiteza abandi intambwe nawe yayiguteza. Igirira abandi neza nawe yakugirira neza. Ituma abandi batwita bakabyara nawe yagukorera ubukwe bukaba. Icyangombwa ni ukuba mu mwanya wo gusenga no kwinginga. Amen. Watakaje gusenga, watakaje kwegera Imana, watakaje gusabana n'Imana, watakaje bya bihe byiza, watakaje ya minsi yo kwegera Imana, Imana iragukeneye ngo wongere ugaruke, wongere ugirane ubusabane n'Imana. Watakaje bya bihe byo kwiyiriza, watakaje bya bihe byo kuririmbira Imana no kongera kumva bya bihe byiza. Ndagira ngo nkwinginga aka kanya, aho uri uhaguruke mu byicaro byawe, uhaguruke mu cyubahiro cyawe. Niba bitashoboka kuhagarara, umutima wawe ukonegite n'ijuru. Waba uri kuri vora ugende usenga, waba uri muri biro usengere muri iyo biro, waba uri ahantu ari ho hose nubwo waba utahaguruka ngo usenge, ariko ndakwinginga niba ufite uburyo haguruka ku maguru yawe dusenge Imana. Mena mutware intwaro zose harimo iyo kwizera. Bibiliya yazitubwiye zose murazisoma hano. Izo ntwaro uzisome neza, uzisengeremo muri iki cyumweru. Ugiye kubona Imana ihinyuza imigambi ya Satani, ugiye kubona Imana ihinyuza amajwi ya kuganiriza, ugiye kubona Imana ihinyuza imigambi y'umwanzi. Haleluya. Ndagira ngo dusenge Imana, ndagira ngo dufate akanya twinginge Imana, ndagira ngo nguhendahendere Imana. Aka kanya uyu mwanya ijwi ry'Imana rirambwira ngo icyo kibazo kigiye gukemuka. Ibyo byari byarakuboshye bigiye kurangira. Uwiteka ari mu ruhande rwawe. Mwami Yesu ndagushimiye. Imbaraga zawe zirenze uko tuzivuga. Intwaro dufite umwanzi nawe afite izindi kugira ngo aturase, ariko intwaro zawe ziri hejuru y'izindi ntwaro zose. Imbaraga zawe zisumba izindi mbaraga. Ndatura kuri bene Data aka kanya ngo bagubwe neza aho bari bambuwe nabi, bahaguruke bari mu bitaro, babyuke bari bazima, bajugunye imbaga bari bazifite, bajugunye imitwaro ya Satani yari yabakoreye, bajugunye ibibazo byabo, bajugunye. Umuririmbyi yararirimbye ngo 38 irangiye, ngo maze ngo Yesu arahanyura, ngo maze aramubona. Ndagushimira ko ari umuntu ubonye, hari umuntu ubonye arwaye, hari umuntu ubonye aryamye mu gahinda, hari umuntu uryamye byamuyobeye. Uyu mwanya ndamusenye, amaboko yawe nakore kuri we, imbaraga zawe nizireme ikintu kuri we mu izina rya Yesu. Imigozi yari iboshye nicike, imyuka yose, imbaraga zose zari zaramoshye nizimure kure mu izina rya Yesu. Uyu mwanya
imbaraga yawe ibohora wari urwaye wari warabashwe n'imyuka mibi wese mu izina rya Yesu harumunda kakanya ibohora harumunda kakanya satana arekuye amen harumunda kakanya imyuka mibi giye harumunda kakanya wajye kwizera harumunda usubijwe mw'ibyiringiro ababako yawe mwami nakora ibidasanzwe uyu mwanya ndagushimiye twongeye kugira ibihe byiza byo gusenga twongeye kugira ibihe byiza byo gusabana nawe twongeye kugira ibihe byiza byo kukwegera kandi uyu munsi ndagushimiye ko ari igitangaza ukoze kuri buri muntu wese ndagushimiye ko ari impinduka zibaye mu mitima yacu ndagushimiye ko ari impinduka zibaye mu ngo zacu ndagushimiye ko ari impinduka zibaye mu kazi ndagushimiye ko ari impinduka zibaye ku barwayi ndagushimiye ko ari impinduka zibaye ku bari bafite intambara ndagushimiye ko ari impinduka zibaye ku bari bafite imyenda ndagushimiye ko ari impinduka zibayeho akakanya natuye impinduka mu kirere cy'abadukurikiye bose natuye impinduka mu kirere cy'abaduteze amatwi natuye impinduka mu kirere cy'abizera natuye impinduka mu kirere cy'abakurikira ijambo natuye impinduka mu kirere cy'abizera mu izina rya Yesu buri muntu wese abone ukuboko kwawe urakoze gukomeza gukora ibitangaza no kwiyubahisha kubwo imirimo n'ibitangaza ukora icyubahiro kikugarukire mu izina rya Kristo Yesu wanesheje amen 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 imana ikwiyereke mu izina rya Kristo Yesu amen.